buretse gusikororinga ubanza umve kano kantu. Ese ugeze utekereza ku bucuruzi bwo gucuruza ice cream? Ese ugeze utekereza ubucuruzi bwo gucuruza popsicle? Ubu noneho ntibikiri inzozi, ntize amatwi yawe nkubwire akantu k'ingenzi. Mu by'ukuri ukeneye imashini iyi ngiyi ureba gusa kugira ngo ubashe kuba wakorera arenga 30 ku munsi. Ushaka kuvuga uti ese birashoboka? Mu by'ukuri igisubizo ni yego. Niba uri muri Kigali cyangwa hanze ya Kigali, ino mashini ikorera amafaranga menshi cyane. Ibaze ko ishobora kuba yakorera arenga 30 ku munsi. Iyi mashini yitwa popsicle. Ku bantu batayizi, ni ya mashini ikora za ice cream zo ku duti, zimwe barya banyunguta nka bambo z'uduti. Nubu uyifite uzashaka kwinjiza amafaranga menshi cyane muri business yawe kubera ko iyi mashini iri profitable cyane. Njya nkubwire ko ari twe twenyine tuyifite mu rw'imisozi 1000, bityo ko wagura yawe zitarizashira. N'akarusho kandi iyo uguze ino mashini tuguha lifetime guarantee. Ni ukuvuga igihe cyose ikoresha muri business yawe ikagira ikibazo, tuyikora ku buntu nta mafaranga wongeyeho. Si ibyo gusa, ese wari uzi ko iyo umuntu aguze ino mashine tunama no gutangira iseta? Ushaka gutekereza uti ni amakabya nkuru cyangwa se izo ni injuga nka zimwe z'abantu babamaza? Ariko inkuru ni impamo. Nugura ino mashine turakongeza popsicle powder. Ni ukuvuga ni ifu ushaka kuba wakoramo izo popsicle, bityo ugatangira gucuruza. Ushaka kuzikoresha ufondi seta, waza abakiriya kugira ngo bumve ukuntu zimeze, bityo bakugane. Mu by'ukuri n'ufite ino mashine uzashobora kwiteza imbere mu rugendo urwo ari rwo rwose rw'ubuzima bwawe buri imbere. Nkurikira mu by'ukuri ubashe kuba wagura iyawe, bityo ubona amafaranga menshi kandi rwasanga ukikwaza ngo nayabona gute. Umva, mpamaga kwiyonamira ureba haruguru hanyuma nkugeze yawe nonaha. Niba uri muri Kigali dukora free delivery. Niba uri hanze y'u Rwanda kandi gura ino mashine uyibone nyuma y'iminsi 4 kuko dukorana DHL.